Imihanda iradukanda, turi gushaka iminana, none baravuga ngo nkwe asye noneho ra noneho nimba ndibubona amarariro, noneho Marigarita aranyica. Ariko sha, iyi mpeshyi y'ukwa nako iri tumba ry'ukwa kane sha riba rimeze nabi kabisa. Sirasi umuntu ra kanze ndebe Muraho. Komere. Amahoro y'Imana abantu. Suhuza Amaye, umuntu ariko hano abanyarwanda wese uturutse. Bya kirasi. Ese bimeze gute? Si urwafashe wakuyemo imbuto abanyarwanda. Indege iri kuguruka se? Indege se? Eh. Ah, yakwamiye inaha kabisa. Numaye akazambwiye ngo njye muri ngendo. Ibaze muri ngendo ku 3000. Ari kuri igicucu mana yanjye. Wirengeshejwe amafaranga. Ndewe igicucu. Kuva hano ujya muri ngenda. Nose ndakorera igice cy'itike. Ariko nawe baza ukuntu uri ikigoryi. Ikiyede cya 2 ukava hano ukajya muri ngenda mu gihe uri bukoresha itike y'icyabiri ugakurayo 800 y'inyungu. Uri igicucu. Ako koko wabivuze ngo abizi ikigoroba. Uri igicucu. Sha nawe mubizi ikigoroba wari urimo ariko. Ibihumbi ngafata inote ya 3, ikiyede si cya 2. Reka wenda tubare yuko muri ngendo wenda bari no kumi iyo note ya 3 kuko ndi umupondayi uri kumva? 3000 muri ngendo kuvayo ugera i Nyamata nangahe? Wenda reka tuvuge ko kuva muri ngenda ugera i Nyamata harimo icyabiri. Muri turi kuburana ibiki wowe? Njye mbwira nimba undangira akazi cyangwa umvire ku ndege. Uyu mwanya ni uwanjye dore gutya hano hose, aha hose narahafashe. Aha hose. Okay, reka twumvikane. Ngiye kuguhereza akazi. Uri kumva? Ariko wongeye kuzana Reka twumvikane. Itore manza nkubwire ikintu mbere y'akazi. Akazi katarimo ibiryo sinkakora. Nimba iwawe nta biryo bihaba, njye nimenyereye gukora kuri bya Marigarita bifite amaryo, ku buryo gitambuka nkakireba, cyamara kugenda kikazana ipura nkafata. None ejo bundi warundi wararura ko yebebe. Ariko urumva nk'ikintu ubundi. Urumva mushenzi, urumva natanguta muri aya mabuye ntukina nanjye narase amafaranga yanjye savavu umvire ku ndege ugende hakugira uza kuza ku Ako shago nuko iseta ari iyawe niyo mpamvu. Niyanjye nyene, niyanjye nyene. Niyo mpamvu uri Niyanjye nyene. kunkanga. Haha, ufite inkoni nkagira igitiyo Niyo ndakuyora. mpamvu uri kunkanga. Ndi uri kugukanga. Niyo mpamvu uri kunkanga. Dore urasa nabi ku munwa. Ukaritsuke. Ngaturekere naribe. Ubundi muri make iseta yanjye urayishaka iki? Ni ukuvuga ngo rero ngiye aha ngaha nje gushaka umupondayi. Kuko hariya muri karitsiye iwacu. Urabona kino gitiyo mfite iki ari ikiyiko cyo kurisha umuceri se? Okay, ubwo bivuze ngo urashaka akazi ntabwo mbizi ntabwo ariko abantu bose baba bafite ibitiyo ariko baba bashaka akazi. Yenda Ahubwo ashaka- mbwira, wowe urashaka akazi Reka cyangwa rero, urashaka? reka nkubwire ndashaka akazi ariko abakire b'iki gihe narabamenye. Hari abantu ejo bundi baherutse kuza bagakura umukozi aha ngaha bagiye kumukoresha bya bintu numva ngo gutikurana mu myoyo. Ntabwo njya nikura mu myoyo uramenye. Uramenye. Ariko Kevin nawe umaze kuba igicucu. Oya. Umaze kuba igicucu. Ndabona ufite amannyo nk'ay'abatinganyi uramenye. Umaze kuba igicucu. Nakubwira ngo ndashaka akazi ukumva ngo nta kazi kose na za ivi na ivi nge ngo nakorera n'umugore wawe. Ndabizi abagabo b'iki gihe rwose ingo zanyu zarabananiye. Ugasanga we n'umugore wawe nta gaturu kamwe. Ugatangira kundushya ngo mukorere da reka reka njye ndashaka akazi gakoreshwa n'ibitiyo nyine. Ariko koko kuba umusazi nta kintu bisaba. Kuba umusazi? Ugira se ngo usajijwe n'amafaranga aricyo byatwaye? Mbese ubundi Ubusa ninjye wasajijwe n'amafaranga no gushaka akazi, nawe wasajijwe n'abagore n'agaturu kamwe shaho ukora. Ejo bundi se umugore wa Karangwa niwe yaguhaye bikinanira? Nibe nanjye mfite umugore wese kujya kurarana n'ibirayi. Umaze iki se? Wirirwa urarana Indaya se n'ibirayi ni abagore? gusa, wirirwa udusebereza umudugudu gusa. Agako gakoroboyi nasebeje. Hariya muri gakoroboyi ninde uri kuvugwaho ibyo bintu? Ariko se. Ahantu hose ngo Ese ninde ubundi ngo uri ni kumbaza mudugudu iki? ke? Ese ubundi ubu ngubu wasanga mudugudu ahagaze aha ngaha ku ndege yitwa ngo ni mudugudu. Nese kuba ndi mudugudu bivuze yuko ntakora akazi? Ntakora akazi. Ko bikira Ko wiba se waje kubireka Nese gutya? kwiba byo si akazi. Buri muntu atungwa n'icyo ashoboye. Ahubwo wowe mbwira ku kazi kawe tugende. Ni ukuvuga ngo rero dore akazi nshaka. Ni ukuvuga ngo ni akazi ngenda aba ndi kugukoresha uri kumva? Uri kumwe ni ukuvuga ngo ngewe mfite amagenge yanjye. Amagenge urayazi? Ibiki? Amagenge. Genge se ni fera beto nshyashya yaje ni sima. Banza usubiremo. Amagengenge. Amagwengwengwe. Amagengengenge. Amagengengenge. Amagengengengenge. Amagengengenge. Amagengengengenge. Nyine kwari ukugira ngo nyine Ariko none ejo bundi mvakire yari bagiye kukubwira. Ejo bundi ne sore ko kuri muri ringi nyine baba bameze ngo dore umuntu ukubita. Kwa kundi John yarageze caho kwa kundi. Ugasanga arimo arazijyana zikata. Kuriya. Ugasanga arimo arazijyana nyine zikata ukuntu ukuntu. Umva rero wa kintu, noneho nkubwire, hari ahantu nabonye niyo najya ngenda nkapondera ubuntu, ariko hari ikigore warona. Hariyo urugore rurujigiza ukuntu, man. Noneho reka nkubwire uwo mugore ko narenze, bro. Uwo mugore yageze hano ku ndege nyine muri izi hood zacu cyane, ariko byaramubabaje kubona umupapa nkanjye akabona sha nunzwe n'igitiyo. Byaramubabaje. Ariko se koko nawe iyo ureba ubona atari igisebo umuntu witwa ko ari mudugudu? None se reka nkubaze, ni igisebo? Ugasanga uri hano ku ndege. Ni igisebo kandi nawe uri ku ndege. Ese ubundi uko biri kose, nibe nawe ndi umuturage, ngewe nta kintu nzwiho cyiza nkora wenda, urumva? None se Wenda reka ngo hari nkubaze. ikintu kibi ngo nakora ngo ntikimeshishemo, ariko nkawe uzi Jewe mudugudu. Uku nguku mba ndi kugira ngo nerekane uburinganire, uri kumva, ku buryo Uburinganire. umuturage niyo yaba afite imodoka agomba gufasha bagenzi be. Uburinganire, uburinganire. Kabisa. Hanyuma se niba ari ubundi se kwiba wabiretse gutera? Kwiba ntusigira ngo Ubonye wowe nta nyungu ikirimo. Wandangiye boros kubera ko naranyikugejejeho. Ntabivuga, dore rwose ntabivuga, dore niyo mpamvu gakorobo irimo iragenda. Cyangwa uri gutata amakuru? Wenda wasanga Abaturage ndi bo maneko. muri gakorobo isi ushaka bankunda. Use nkubwiye ko ndi hano ndi maneko, wabyemera? Uri maneko kuri n'ikigoryi. Mbese maneko nuko zikora? Buriya twebwe za maneko tuba twicecekeye, ntabwo twabivuga. Okay, nanjye buriya ariko Gusa wari ubizi ko mu rugo mfite imbunda? Mfite imbunda? Imbunda gutya ndayifite. Ubuse jye wari Gacecekura utagira n'umuntu kumva. Ubuse jye wari uzi ko iwacu ufite machine gun, machine gun? Ese njye ko nkubwiye imbunda uzi ari iyi, wowe urihise witorombotse uvuga machine iyo yoroshye harapigiwe. Oya, turi mu butiko. Njyewe ngana hari bimbwira ka kazi, noneho turagiye. Dore akazi rero. Twerana. Ibyo ni ibiki uri kwica? Iyi ngiyi ni inda yaranzengereje. Inda? Sha, ihora incika. Ye baba we, muze murebe noneho ishyano twora. Muze murebe ishyano tubonye kwa mudugudu. Ari kwifata ku ngufu we mutinganyi. Ceceka aho ngaho. Ari kwifata ku ngufu. Ndagukiza indege ndayisigaraho ubu. Usigara ku Ubu ngubu ni Sigara uyoboye indege. Sigara Ubu ku ni uyoboye indege. Ubu ni uyoboye indege. N'abaturage mwe murebe. Ubu ni uyoboye indege. Murebe, murebe. Nyuma y'ibyo tuboneye kwa mudugudu, noneho nsaza narwaye inda. Ndamaze ndakorera igiti yose, ndakorera igiti ko kabaye akazi kawe kareke. Yampaye. Hey, mudugudu dugudugududu. Akigoryi ni style. Noneho, ukuntu umuntu anagatebeza fresh yanazanye n'akada. Yampaye. Se wambwiye akazi? Sasa rero dore akazi ukuntu kameze. Ni ukuvuga ngo akazi kanjye nshaka kuguha, tugiye kugenda hariya muri ya piscine mfite iwanjye, uri kumva? Pusi? Piscine. Ego ko. Piscine mfite y'abashyitsi baje kunsura, uri kumva? Nshaka ko nyine twogana, tukajya dukina ubukwe, uri kumva, tunakubitana agahunga, mwaza kuguhemba amafaranga inoti y'5,000. Agahunga koko uri kukurya akaraka? Ibyo iryo kosa naryo nakora. Kandi Njye guterana ibiryo. Kandi wavuze yuko akazi katarimo ibiryo utakemera. Ariko ndaba mbiterana mu kanwa. Nushaka ujye unabiterana mu kanwa. Tugende. Ushaka barabyemera. Twagiye ducataga twebwe bosi yacu bosi. Ariko mbega amazi! Mukamere, mukamere. Bosi, bosi. Hey. Twumvikane, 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 twumvikane ho gatoya. Ni ukuvuga ngo uyu nguyu ni umukozi muye ku ndege, amenyereye ibintu bya pisine, uri kumva? Mugiye kumwigisha koga. Wagiye? Okay, kuramo imyenda sha. Tugiye kumuzana. Tugiye kumwigisha koga. Uramwakira, ndakwigisha. Tugiye kumwigisha koga uyu nguyu. Tugiye cyane. Turakwigisha. Kaze biza. Turakuja koga se wa mwana. Nonese ko namenyereye. Wanteye ibitiyo koko, Mana yanjye. Ugiye kukwigisha koga. Oya, uretse kuramo, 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 kuramo. Unde kuramo. Koramo wanyu. Kuramo. Ahangaha wageze kuri nuzi. Unciriye ishati, Mana yanjye. Ikintu kigura turuwasa ntacyo. Sasa rero mubanze munyumve, tugiye gukina icyo bita ubute mu mazi. Urumva, uzajya afata undi azajya ahita amukubita icyondo mu maso. Twagiye. Ngwino. Manuka sha. Ibi ngibi ni ubwa mbere ubigiyemo ko byanda. Manuka.